ubwenge bwo buzuye gusa ndimo ndabyinira Imana yimuye isoko y'ingoma akayinyimikaho niyo ntambere ubwo umukubise igitego noneho ijambo riratubwira ngo kubera ayo magambo umugore yabwiye umugabo ajya gusa ayo yonyine gusa Imana yagendaho ifunga inda ntiyabyara n'ubu turacyategereje ngo azasama rero hano iyo tubyinira Imana ingumba zirasama hano iyo tubyinira Imana hano imirimo irakoreka igatangwa iyo tubyinira Imana ibishoro biraboneka iyo tubyinira Imana itwishyurira amadeni iyo tubyinira Imana hano Imana iduha amakwe meza iyo tubyinira Imana iducira inzira iyo tubyinira Imana itugira mu manza dufite ikatuburanira tutariyo Imana ikadutsindira urubanza turahangaha tugira haleluya rero nimubona abantu babyina hano keretse wenda babyina badafite intego ariko iyo tubyina iyo tubyinira Imana tuba tuzi uwo tubyinira tuba tuzi ibyo dukora tuba tuzi umusaruro wabyo tuba tubizi haleluya ubuse mubona iyo tugira dutya twihanagura abandi babitse za makiyaje ngo zidakorwaho hari ahantu ziza gukorwa kandi utabigizemo uruhare kandi ukabikurwaho nyine urabizi haleluya rero iyo tubyinira Imana mu by'ukuri tuba tuzi ibyo dukora kandi tuba dufite ubwenge bw'Imana kuva 14 ku murongo waho wa 21 biravuze ngo Mose arambura ukuboko hejuru y'inyanja Uwiteka ahuhisha umuyaga mwinshi uvuye iburasirazuba ijoro ryose Imana ihuhisha umuyaga uvuye iburasirazuba ijoro ryose irara ikora umukwabo wo gufata umuyaga ikawuhereza mu nyanja ngo umuyaga urare ukora operation yo guhuha inyanja usubiza inyanja inyuma amazi uyagabanyamo kabiri tekereza umuyaga ubwawo utangira kuganira n'inyanja ngo tugiye kubimura maze hagati y'aho amazi yari ari hahinduka ubutaka bwumutse hagati y'iyo nyanja hahinduka ubutaka bwumutse Abisirayeli bajya mu nyanja hagati bacaho ku butaka amazi ababera inkike iburyo n'ibumoso abari bagize ikibazo cyo kunyura muri iyo nzira inzira yaboneka barambuka baragenda Abanyegiputa barabakurikira abanzi babo babakurikira nk'uko byari bisanzwe amafarashi ya Farawo yose n'amagare ye n'abahetswe n'amafarashi be bajya mu nyanja hagati barabakurikira bibakurikiye mu gicuku cya nyuma igicuku cya nyuma Uwiteka yitaburiye mu nkingi y'umuriro n'igicu yitabura muri iyo nkingi y'igicu yitegereza ingabo z'Abanyegiputa bacikamo igikuba niyahagurukaga sarusi niyahagurukaga bahagurukana abaturanyi baregere ngo yicara yitegereza gusa haleluya akuhesiga ku magare yabo yicaye hagati atumye atahanutse aho ari ngo atume umuyaga ngo nagende bigende agende akore ku nzika akura inziga ku magare yabo akora inziga ku magare yabo bituma kururuka
bizarira ku mugabo wanjye, bizarira mu mashuri
aramubaza ngo ngire ko mbona imbere yanjye hari inyanja ndanyura kwande. Haleluya. Sande ufite igihumbi uragifite cyiza. Mose arabaza ngo bigende bite. Imana iramubwira gusa ntiyamubwiye ngo subira iwanyu. Yaramubwiye ngo ufite iki, aramubwira ngo ufite inkoni. Iyo nkoni ngaho uzamuye jyute. Sasa iyo dukoze ibintu numvise umutima wanjye ngumva amafaranga nukuri kw'Imana niko ufite nawe. Uyu mugore ahora n'amafaranga iteka ryose ntazagakene n'izina rya Yesu. Nabuze numva umutima ubwira ngo amuhe amafaranga. Mani umugisha uragatunganirwe kandi umubwe neza. Bwana sifiwe. Kandi kwamamaze amafaranga y'iteka ryose. Haleluya. Muri mahishuri. Amen. Manshi. Dore umubyeyi mama. Imana igumisha nawe. Uragahora n'amafaranga menshi. Amen. Uzongera gutunga ibiceri. Utunge amafaranga y'impapuro. Amen. Haleluya. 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 Imana ibwira Mose ngo rambura ikiganza. Ntabwo yamusabye umutuzi, ntiyamusabye bene wabo, ntiyamutumye se, ntiyamutumye nyina, ntiyamutumye. Aramubwira ngo ufite iki. Mama ntuzigire uganya. Imana iri kubera igisubizo iteka ryose. Imana ishimwe cyane. Aramubwira ngo uzamuka. Iyo mubona tubyina hano tubyina, iyo mubona tubyina, iyo mubona tubyina, Mani umugisha cyane kwa gutunge. Arambura ikiganza. Mose arambura ukuboko
abanyegiputa genda gace genda gace aha tangira Mose arambura ukuboko hejuru y'inyanja yego mu museke inyanja isubiza guhura kwayo mu museke inyanja isubira guhorera kwayo guhorera kwayo abanyegiputa barayihunga abanyegiputa barahunga uyu munsi bahunge uyu munsi haleluya ndategetse bahagaze mu butware kubw'umutima amazi baguhuje uwiteka kunkumurira abanyegiputa hagati mu nyanja uwiteka kunkumurira abanyegiputa hagati y'imana igukunkumurire haleluya igukunkumurire yego fiyo mva umwuka wera kumbwiye hari ibintu imana hari ibintu bishya igiye kumukorera hari ibintu bishya haleluya ugiye kumubwira hari utuntu igiye gusanga mu matwi wawe haleluya nka ya nzoka ya Mose ukuntu yagiye isaba mbonye hari ukuboko kugenda gukura utuntu turi aho nta mumaro watwo mbona uwiteka azanye ibintu bikomeye iwawe amen hari ibintu bishya imana igiye kugukorera hari ibintu bishya imana igiye gukubura bya bintu byari bikurambiye ku mutima urabizi ntabwo ngiye kwivuga ariko nabibonye hari ibintu imana igiye gusohora iwa izane ibindi haleluya haleluya amen genda urabana rikomera bwana asifiwe amen haleluya haleluya imana igiye gukunkumurira amazi hagati mu nyanja imana igiye gukunkumurira mana mu mugisha cyane mani nakubashemo imana igiye gufata amazi igiye gufata bya ibikunkumurire mu nyanja haleluya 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 Yes. Anasifiwe. Haleluya. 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 Subiramo twumve. ariko makumyabiri na karindwi Mose arambura ukuboko hejuru y'inyanja yego Umugisha ipabuye.
y'inyanja hejuru y'inyanja mu museke inyanja isubizwamo buhoro mu museke iri joro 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 mu museke mu museke Vama haguruka wimane heko uwo mvugo mbonye marayika kugezeho haleluya siza abashimuziga uko azabagana ariko mbonye uzaba umuyobozi haleluya uzaba umuyobozi muri leta uzaba umunyapolitiki ariko Imana izakujyana ifite misiyo haleluya uzayikorerayo ukine politiki ukine Uwiteka ukine Uwiteka ukine ya haleluya haleluya aha Imana ibwira Mose ngo narambure ukuboko hejuru y'inyanja yego Imana ikuramburira ukuboko haleluya kuri icyo kintu yego Imana ikuramburira ukuboko Imana ikuramburira ukuboko kuri ubwo bushomeri Imana ikuramburira ukuboko haleluya cyakunaniye bigereyo Imana ikumugisha uragatunga utungane ubona amafaranga y'Imana haleluya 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 sasa muragira ngo mpanure cyane haleluya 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 ngo museke inyanja isubizwamo guhorera kwayo isubizwa iryo jambo uraryumva yego inyanja ubu yari yakurikiranye abana b'Imana ngo ariko Imana itegeke ngo itegeka yuko inyanja yongera ikagaruka mu nda yayo haleluya isubizwamo kwibyara haleluya nabuze uko kubyita yego cyongera kirizingazinga gisubizwamo imbaraga isubizwamo mu museke mu museke inyanja irisubira iyo nyanja ihagaze imbere yisubiye yongera yisubiye yongera yisubiye yongera yisubiye haleluya nta kindi Mose akora ni ukurambura ukuboko Uwiteka akabihuha bahuha inyanja ahuha inyanja Imana iguhuhire Imana iguhuhire Imana iguhuhire Imana iguhuhire Imana iravuye mu munsi ugiye gukomeza kwisura Imana niyo yagukuye umwanda iguha ubuzima ugiye kubyibuka igihe gusubiza umubiri ugiye kongera n'umugabo azongera agapfa ugiye kuba mwiza haleluya Imana igusubisha umubiri Imana igiye kubaka Imana ihinduye amateka ntusubire kwisuzumira Imana igufata siko wifata amen haleluya amen sifiwe
sinzi ariko hari umuntu Imana ifashe wa muyaga twavugaga urazengurutse wazengurutse hari ikintu gisaba Kongo kigushakira. Haleluya. Ntitwasabye amavuta ntitwasabye amavuta atuzanira ntitwabisabye mbonye marayika azenguruka bakubita Kongo hari umunsi uzabona uwo muntu Imana igukoresha. Mose arambura ukuboko hejuru y'inyanja mu museke inyanja isubizamo guhorera kwayo abanyegiputa barayihunga Uwiteka abanyegiputa bagiye kuguhunga. Amen. Abanyegiputa bagiye kuguhunga. uragahora amafaranga kandi tuzagushyingira ejo bundi mu izina rya Yesu. Abanyegiputa mwajyaga mubona abanyegiputa mwahoraga buri munsi abakozaga ku nkeke buri munsi Imana ibashyizeho iherezo. Haleluya. Imana ibashyizeho iherezo igiye gufunga igiye gufunga akamashini igiye gufunga ntabwo uzongera kongera kubabona ukundi. Haleluya. Ngo abanyegiputa bajya bate barayihunga Uwiteka akungumura abanyegiputa hagati mu nyanja amazi asubira ahayo arenga ku magare yabo no ku bahetse n'amafarashi no ku ngabo za Farawo. Abisirayeli ntibarokoka n'umwe muri bo. nihagira n'umwe urokoka Nasubira muri iryo jambo. nihagira n'usubira Amazi asubira ahayo arenga ku magare no ku bahetse n'amafarashi n'abanyari no ku ngabo za Farawo no ku ngabo za Farawo zose zari zigiye mu nyanja zose uko zakagiye mu nyanja zikurikiye Abisirayeli. Ntiharokoka n'umwe muri bo. niharokoka n'umwe. Haleluya.
kwisha Amashyiga Yesu. dukomere mu mutekano Umuriro uratse. turamuremeye Bwana asifiwe Bwana asifiwe Bwana asifiwe ngoma sarambura ukuboko hejuru y'iki ukuboko kw'iyo nyanja kw'imbere Imana ikuramburira ukuboko kwayo kuri icyo kikuremereye Imana ikuramburira ukuboko kwayo ikiyongeshe kikamere kibanye imbaraga gishimire yawe komeza twumve Makumyabiri na karindwi. tugiye kuja Uwiteka kumumurira abanyegiputa hagati mu nyanja. Imana igukumburire mu kuri Amazi asubira ahayo. Imana amazi ngo ajye ate Asubira ahayo. agiye gusubira hayo Arenga ku magare areba ku magare no ku bahetse n'amafarashi aha no ku ngabo za farawo zose aha zari zigiye mu nyanja zikurikira abisiraheli. ye Ntiharokoka n'umwe muri bo. ehe Ariko abisiraheli ye bacaga hagati mu nyanja ehe nko ku butaka. Amazi ababereye inkike iburyo n'ibumoso. yego Uko niko kuri uwo munsi Uwiteka yahije Abisiraheli abanyegiputa. Abisiraheli babona intumbi z'abanyegiputa ku nkombe y'inyanja. Abisiraheli babona ibikomeye Uwiteka yakoresheje imbaraga ze ku banyegiputa. Ubwo bwoko butinya Uwiteka kandi bizera Uwiteka n'umugaragu we Mose. Amen. Yesu Kristo iri jambo risoma Hallelujah! Hallelujah! iri jambo risoma Imana yambwiye ngo ibyari biteye ubwoba ibimaze imbaraga ibimaze imbaraga ibyari biteye ubwoba ibyari biteye ubwoba ibyari biteye ubwoba usanga umuhanuzi ariko usimbuza ngira ngo niba usunganira aho bireba kandi hari unigeze kuza guterana ariko igihe abashaka gutaramubonye kugira ngo hano bari abantu cyane ndabona ari masari usanga uri umuhanuzi muri wowe ariko Imana mbonye iguhaye undi mugabane Oya. undi mugabane uzajya ureba mu mutima w'umuntu uzajya ureba Hallelujah! ugihaye undi mugabane wundi wa mwuka ugiye kuzajya ujomera uki ubwire kurara igitoki uko byagenze nawe umwuka w'Imana kuzaho umva umwuka arambwira ngo aguhaye undi mugabane Undi mugabane. haleluya amashyi haleluya Bwana asifiwe Bibiliya iratubwiye ngo ijambo rijya kurangira neza ngo Abisirayeli ngo bahindukije amaso yabo ngo babone intumbi zireremba hejuru y'iki Usato hari intumbi ugiye kubona Hallelujah! Hallelujah!
Haleluya. Igiye kujya ku mihanda ukajya ubibona uvuga utari ku ibisi cya kinarize igisi kinarize byaje kugenda bitaha. Hari ibitumbi bipfuye ugiye kubonesha amaso yawe. Haleluya. Kandi byari bimeze nk'imyeko. Abo mu Kinyarwanda. Imyeko ni ibintu abakecuru bahamiza. Wa mushuri bagira bate? Byari bimeze nk'ibintu ukenyeye ariko irabigukirije. Ugiye kubona ibitumbi, ugiye kubona ibitumbi hamwe n'uriya mama niba ari nde agiye kubona ibitumbi, agiye kubona ibitumbi, ugiye kubona ibitumbi. Haleluya. Haleluya. Umva kandi. Ubwoba no gutinya bizabafata. Ubwoba no gutinya bigiye kubafata. Gukomera k'ukuboko kwawe kuzabajujika nk'ibuye. Gukomera n'amaboko yawe bigiye kugira bite? Kuzabajujika nk'ibuye. Uwiteka abagezeho ubwoko bwawe uzarengera urugabano rwabo. Kubitaga twende wumve. Ubwoba no gutinya bizabafata. Ubwoba no gutinya bigiye kubafata. Gukomera k'ukuboko kwawe Gukomera k'ukuboko kwawe kuzabajujika nk'ibuye. kuzabasunika nk'ibuye. Uwiteka we Uwiteka we agezeho ubwoko bwawe uzarengera urugabano. Amen. Haleluya. haguruka. Numvise umwuka wera ambwira ngo hari ijambo usomye ukuboko Ukuboko k'Uwiteka bivuze ngo ubwoba no gutinya bizabafata. Gukomera k'ukuboko k'Uwiteka kuzabajujika nk'ibuye. Uwiteka bageza gukomera k'ukuboko kwawe kubajujike nk'ibuye. kubajujika n'ikintu. Uceceka. Kuko buri sitara Ibuye n'ivuga. Gukomera k'ukuboko kwawe kuzabajujika nk'ibuye. kuzabajujika nk'ibuye. Uwiteka bageze aho Uwiteka bageze aho ubwoko bwawe buzarengera urugabano. umwuka wera kurambiye. Sinzi niba wararangije amashuri simbizi, niba waragize simbizi, ariko numvise ngo ukuboko kwayo kugiye kugusunika, ugiye kwiga, ugiye kwiga n'amashuri utatekerezaga ugiye kwiga kubera ukuboko kwayo. Nta yandi maboko y'abandi bantu, ni ukuboko kwayo. Yego. Kugiye gufata Yego. ryabishye babyise mu rugo Kubashojeka nk'amabuye. Kubashojeka abansi be bamere kubacecekesha. Ukuboko kwayo kugiye kubafata. kubahindura ibiragi. Haleluya. hanyuma ukomeze bwinshi. Hanyuma usigare kubafashe kuwa kane, hanyuma ukomeze wige. Haleluya. Wige uzageza igihe uzabishaka ufite hasi. Haleluya.
Shyiraho intebe ya kabiri tugiye kuzamura. Lesanga la boshekerere sando muzakereresa. La mandolo dosimi class. Rambole bigazi. Zabahinga. Bahinga bonaga imbere yawe. Buriya si ikintu ntabwo gifite umwuka. Ni ukuri kwa Yesu. Amina. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Umutima ukajya utekereza ibi bintu n'ibyo uzungukiramo cyane kurusha kandi mu bindi mu mwuka ibi bintu usimbuka tuzamurisha amaboko gutya ugatutuka tukakureba ibyo ako gashati kaba kanyagiwe karazamuka n'imbere ya dama gake akavuga umunsi umwe zamukubitiramo ntuzacanganyikirwe uzamureba ntuzagire tugiye gusenga rero tugiye gusenga Imana ariko abo wabonaga nk'aho ari bazima hagiye kugaragara inkumbi. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Uyu muvandimwe wacu turagusengera Imana yo mu ijuru. Satani arimo aramwiga. Arimo aramwiga kandi cyangwa arashaka kuguteza impanuka. Ariko uyu munsi imbere yawe irahinduka inkumbi. Ntabwo twumvishije ijambo yavuze cyangwa wari dusubiremo adusubiramo umurongo wa 16. aha biravuze ngo ubwoba no gutinya bizabafata. ubwoba no gutinya bizabafata. Oya noneho reka kubishyira inzara bibafate uyu munsi. yego bibafate. ubwoba no gutinya bibafate uyu munsi. Yego. byabafasha. yego gukomera k'ukuboko kwawe gukomera k'ukuboko kwawe kuzabajujika nk'ibuye. kuzabashujika n'ibuye. Uwiteka agezeho ubwoba
Uwiteka ageze aho ubwoko bwawe buzarengera urugabano, kugeza aho burengeye iki? urugabano. Haleluya. Shaka kurusha kabitangira. Imana ishimwe cyane. Amen. Ubuhanuzi twabufashe. Yego. Ubuhanuzi Twabufashe. inkumbi zose tugiye kuzireba mu kanya. Haleluya. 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 Mukobwa mwiza, usenge ibyo ugira amaso y'umwuka wera, ntuzashukwe. Hari ibiza bifite ukuntu byiyoberanyije. Ugira amaso, Imana iguha amaso. Ibiza byose tugiye gusenga Imana. Tugiye gufata umwanya wo gusenga Imana, hanyuma mu kanya kari buze, ariko twakiriye bari abavandimwe baje mu
umugisha nihaye umugisha nihaye umugisha kandi ndabahetse ku mugongo ntabwo nzabata mu makuba ntabwo nzabateza abantu ntabwo abantu bazabota ntabwo nzatuma bavuga uko babonye nzabashyigikira nishyuye amadeni nishyuye amadeni nishyuye amadeni nishyuye amadeni ingendo zose zanyu zihaye umugisha zihaye kugerwa zigasohoka ntabwo nzatuma musuzugurwa nandi ku gitabo cy'ubugingo guhera ku rupapuro rwa mbere kugeza ku rwa nyuma nanditse ubugingo gusa nanditse ubugingo gusa kuva kuri paje ya mbere kugeza kuri paje iheruka nanditse ubugingo gusa nanditse ubugingo gusa kandi mbahaye amabara mu mutima ndi Imana ibahaye umugisha udasanzwe mbarindiye imiryango kandi imiryango yanyu yose nihaye agakiza nyirize kurimbuka niko mvuganye namwe ingo zanyu ndazubatse zihaye kugubwa neza urubyaro rwanyu nishyuye minerivare maze igitangaza imitima yanyu yashyizemo imbaraga nongeye kubakomeza ndi kumwe namwe mu rugamba ndi kumwe namwe ndi kumwe namwe ndarindiye amagara niko mvuganye namwe byo Atigendanye nawe someni kuba akira kuzengo ikuchiza hinga baba ya sindi irakuma remeni izanye umutara Mungu aina bro hakufundikanya nini waya original resimi
asenge. Mama Betty asenge. Ndagushimiye Mana, ushimiye neza yawe ni ukuri, ushimiye urukundo ngukunda Mana, ndagushimiye kuvuganye natwe n'abakanye, ndagushimiye ko twambitse izindi mbaraga, ndagushimiye ko uje kwigaragaza ahantu hawe, ndagushimiye ko tuzamuye, ndagushimiye data wa twese. Haleluya! Sengera umukozi wawe wemeye kukuvugira no kumwambika imbaraga, umugirire neza n'izina rya Yesu Kristo. Uyu mwanya turi imbere yawe Mana, turacyaguhimbaza, turacyagushima kuko uri uwera, turacyagushima kuko uri Imana igira bikareba n'abantu batareba. Urakoze kuko imirimo n'ibitangaza ukora ahantu Mana. Urakoze Mana kuko abenshi bazaruhukira ahantu, abandi bazahakirira, abandi bazahahekera, abandi bazabuza urubyaro. Ndagushimiye Mana, urakoze kuba icyubahiro, ukomeze ubane natwe, udushyigikire, icyubahiro kibi cyawe mu izina rya Yesu Kristo. Reka tuyikomere. Reka tuyikomere amashyi. Haleluya, haleluya. Mukarate. Ariko ariko mu iteka mu izina rya Yesu ndashima ko hari abuhaye urubyaro. Mu izina rya Yesu ndashima ko hari abubakiye ingo izanyeganyegaga, ukaba wongeye kuzikomeza, ukaba wongeye kuzigusubiramo, ukaba wongeye kuzisanyamo amahoro, ukaba wongeye kuzana umunezero muri zo. Mu izina rya Yesu mwami w'abantu, ndashima ko hari abukuyeho uruzero uyu munsi wa none, ukaba ubahaye ubuzima bufite icyerekezo. Mu izina rya Yesu abakobwa n'abasore ndashima ko bahaye icyerekezo, kuko bakuye mu ngabangabo, ukaba ubateretse mu cyerekezo cyawe, ukaba ubateretse mu cyerekezo cyawe. Uwera wa Isirayeli ndagushimiye Mana, ndakwereka aba badamu n'aba bagabo bari bihebeshejwe n'ubuzima. Ndashima ko ubagarutseho, ndashima ko baremeye ibintu bishya, ndashima ko usohoye ibishaje ukabazanira ibintu bishya, ndashima ko ububakiye ukaba wongera kubabatiza umugisha ubyibushye. Mu izina rya Yesu ndagushimiye Mana, ndagushimiye Mwami w'abantu, ndashima ko hari abukije umutwe, uyu mutwe wari ubazengereje, ndashima ko bahaye gukira umutwe Mana. Mwami w'abantu, ndakwereka uyu muntu urwaye igituza kimubabaje, ndagisengeye Mwami w'abantu, negetse umusumari w'ijuru ugende ucumite mu buzima umusoje icyo gitumye gikira. Mu izina rya Yesu Mwami w'abantu, ndashima, ndakwereka uyu muntu bazigiye bizinesi, ndagusengeye Mwami, iyi bizinesi yasizwe, nohereje ingabo zo mu ijuru, nohereje Mikayeli agenda asimbure izi bizinesi, zisimbuke mu izina rya Yesu. Tubahesha uburenganzira bwo kwakira izo bizinesi zabo. Usengeye ubu bukwe, usengeye ubu bukwe Mana, usengeye
umatwi zuka atangire kwakira urusi zuka aya matwi abyakire n'umutima w'ubyakire amaso yabibone kandi tubwigishe hino mu izina rya Yesu tubwigishe hino tubwigishe hino tubwigishe hino tubwigishe hino tubwigishe hino turamwegereje mu izina rya Yesu. Uwera wese dusengeye umuntu wari ugiye gukora divorce, mwami w'abantu. Bibiri iravuga ngo ntawe ushobora gutandukanye byateranijwe n'abo bantu. Ndasenze nsengeye muri iri jambo, nsengeye urugo rwendaga gusenyuka, mpagaze mu mutwaro none kubaka urugo tunyuze mu izina rya Yesu. Mana twubakire urugo. Uyu mugabo mwubakire mwubakire Mana uwe ntabwo abizi aho bigeze. Mana uyu muntu ntabwo abizi aho bigeze, ariko Satani ndakwirukanye muri uru rugo mu izina. Mana twubakire urugo, Mana rutwubakire, Mana rutwubakire, Mana rutwubakire, ongera umusubize, ongera uyu mugabo n'uyu mugore, Mana ongera ubahuze mu mitima, ongera ubahuze mu bitekerezo, kandi Mana bahere ku kantu gato. Umugore abitwara mu buryo bunini, umugabo abitwara mu buryo butoya, ariko Yesu twongeye kugarura urugo, twongeye kurugarura mu izina rya Yesu. Turongera kurwubaka, Mana turongera kurwubaka, Papa turongera kurwubaka. Mana rutwubakire, Mana rwongere rukomere, rwongere rusagare, rwongere rugire amahoro, rwongere rusubirane, rwongere rugaragare amahoro n'urukundo. Mana nsabye umugisha ku muntu wese wakandagiye aha Mana, reka atahane igitangaza, atahane ibitwenge, atahane umunezero, atahane amashimwe, atahane kwabuka, atahane inkuru nziza. Agisohoka yakire telefone y'ubuzima bundi, yakire telefone imuzanira inkuru nziza mu izina rya Yesu. Ndayihanuye ku buzima bwawe,
telefone muri uyu museke. Mpanura uyu mugore yakire telefone muri uyu museke. Mpanura uyu mugabo yakire telefone muri iki gicuku. Mu izina rya Yesu. Mwami w'abantu, nguhaye icyubahiro, nguhaye icyubahiro. Ndagushimye kubw'ibi bintu dukoreye. Ndagushimye kubw'ibi bintu dukoreye. Ndagushimye kubw'ibi bintu dukoreye. Ntabwo tuzibagirwa uyu munsi ibyo dukoreye. Kubw'iyi ntambwe duteje, si amaboko y'abandi, si amaboko y'ababyeyi. Oya, ni imbaraga zawe ziduteruye hano, zikadutereka hacu. Mana, nguhaye icyubahiro mwami w'abantu. Ndagushimye kubw'ibi, kubw'aya mateka, aya mateka uhingiye mwami. Kubw'ibi bintu dukoreye, kubw'iyi miryango ifungutse, kubw'iyi miryango ifungutse, kubw'iyi miryango y'amahirwe afungutse, kubw'iyi miryango idufungukiye, kubw'iyi nkuru nziza twakiriye, kubw'iyi bitangaza bikoreye, kubw'iyi nkuru twakiriye. Oh, haleluya, ndagushimye. Nguhaye icyubahiro mwami w'abantu. Izina ryawe rihabwe icyubahiro. Tumukomeye amashyi dushima. Tumukomeye amashyi dushima. Mu izina rya Yesu. Uhabwe icyubahiro muri byose. Mu izina rya Yesu. Tugira